Twongeye kubaha ikaze bakunzi ba Flash Kids, ni ikiganiro cy'abana. Amazina yanjye nitwa Claire Mbabazi, murabizi ko tubana ku wa gatandatu ndetse no ku cyumweru. Uyu munsi rero nasuye umwana ufite impano. Murabizi umwana no guhera ku mwana ukivuga kugeza ku mwana ufite imyaka 18 y'amavuko. Niyo mpamvu rero twamusuye, afite impano yo gushushanya. Uribaza uko umuntu ashobora gushushanyisha crayon kandi agashushanya umuntu handi ubona ukabona isura ye ni ya yindi. Reka tumuhe ikaze. Kuze cyane, amazina yanjye nitwa Obed Kwizera, akaba ndi umugraphic artist, mfite imyaka 18. Yakwibaza ku myaka 18 watangiye art ryari, bijya kuza byaje ryari? Nabitangiye kera muri maternelle. Niba nibuka neza nibwo natangiye kujya nshushanya, bikomeza gutyo bizamuka kugeza na n'ubu ngubu. Nk'igishushanyo cya mbere waba warashushanyije ukavuga ahantu utangiye kubona atari kwa mugani waziga art wazaba umushushanyi, ni nk'icyo washushanyije bwa mbere utangiye kubona ugatabona, cyangwa se nko mu rugo babonye ugatabwa tuzi wa mwana azi gushushanya, waba wibuka icyo kintu cyari gike? Ndabyibuka niga muri primary, hari ukuntu nacaga ahantu ku isoko nkabona hari abameri b'Abanyagataro, narabibonaga ishusho ikanguma mu mutwe, natanga bishushanyo nkabisubiramo, ndaza kubishushanya ababyeyi byabatungura cyane, byanshimisha nanjye. Ko mbonye ufite ibishushanyo byinshi mu rugo ndeba ibyo ukora ubu ngubu, waba umaze urangije amashuri urakiga, ubifatanya gute, niba ukiga ubifatanya gute gukora art ndetse no kwiga? Ntabwo ndarangiza, ndacyari muri senior 4, ariko buri kintu cyose ngiye umwanya wacyo nibwo mbibasha kubikora neza. Reka tugaruke muri background gatoya, wari ni ryari wafashe igishushanyo cyawe kikakwinjiriza amafaranga, avuga ngo nakigurishije, nakigurisha amafaranga, ayo mafaranga yawe yarangaye kugira ngo turebe ko bitazakuzakugiraho ingaruka mu kanya ngo nubuze kuko azi ikindi kibazo? Mbwiye ni ryari wabonye wagurishije igishushanyo cyawe cya mbere ugikurishije amafaranga yawe? Biragoye guhita mvuga amafaranga, gusa nashushanyije ibishushanyo byinshi, ntabwo nzi umubare, gusa rinji biri nko 200,000. Urumva urashaka kuba yakwibaza ese ubundi iyo ugiye kwiga wigutaha wigubamo ugiye kwiga, ntabwo wenda utigara wumva bya bindi ibyo uzakomeza gukora kugira ngo na wa mwana arimo ufite impano ugasanga kwifatanya n'amasomo biramunanira bigakomeza bikamugora, wowe ukoresha iriye banga kugira ngo byibuze, uravuze ngo ikintu cyose gihe umwanya wacyo, kugira ngo uvuge ngo niga aya masaha, niga gutya, no gushushanya kwanjye na art yanjye nkayihereza akanya. Murakoze. Muri primary nibwo byajyaga bingora cyane, usangaga ndi guserera n'abarimu, ariko nza kugenda mbona umumaro wo kwiga, nshushanyije nagera no hirya nkiga, bikomeza kugenda neza cyane nkanatsinda. Dusangize nk'urugendo nk'aho wifuza kugera, niba ubona muri secondaire mu wa kane wakurikiye section hari za art plastique, hari ya art plastique, wese nibyo wakomeje kwiga, ubu uri kwiga iki, urateganya iki ejo hawe hazaza, izakomeza ibe art cyangwa uzaba art nk'akazi kamwe ariko uzaba wize n'ibindi bintu ku ruhande? Naratekereje, nyuma naje guhura n'umwarimu aranyigisha ino graphic artist ni Shalom, niwe wanyigishije, ndavuga nta mpamvu yo kujya kunyundo kandi maze kubimenya. Ubu ngubu niga automobile engine mechanic. Tumva ko nindangiza amashuri yanjye najya nshushanya nkagera no hirya, niyo mechanic nkayikora. Namenye ibintu byinshi. Tubwire rero, dusangize nk'urugendo rwawe rwa art, uko igihe byitangira mu wa mbere, uko byaje kugeza kuri uyu munsi, n'ukuntu waje guhura n'uwo mu artist, n'ukuntu yakwigishije, n'icyo yagiye akungura ugereranyije n'urwego wari uriho icyo gihe? Byatangiye nshushanya ariko bitari bishushanyo birenze, muri kubona hano afite n'utundi tw'udupapuro dutoya, n'udupapuro dutoya nagendaga nshushanya ku ishuri, nkashushanya abana kamijana igiceri, bigenda bizamuka, ariko nzagura n'umuvandimwe wanjye andangira umutipe witwa Shalom, turahuza aranyigisha, anyungura ubumenyi, yanyigisha na painting. Unambwire nko muri portrait ni kihe gice cyagutwaye igihe kinini cyane kukimenya kugishushanya?
angaha nari ndi kwiga gushushanya amaso nabyitoje igihe kirekire cyane nyine biba bisaba ko biba auto ukaba wakonekitinga ubwonko icyo ubonye ukabikonekitinga n'ukuboko kwawe ahana indi gushushanya amaso ikintu cyangoye ni n'amaso amaso y'umuntu niyo yangoye cyane kubera ko iyo wibeshyeho wenda nka santimetero ebyiri ahita azara undi muntu ugasanga urafeyirinze ugasubiramo ubundi bushya. Shalomu wafite studio akoreramo cyangwa nawe ni umupenta cyangwa akora ko nabonye harimo amoko menshi y'amapenta. Penta iri ni ukuvuga ngo art harimo two types hari ibiri realisme n'ibindi biri abstrait. Realisme ni n'izi portrait mubona ibintu nyine by'ukuri bigaragarira amaso. Abstract ni ibintu bizimije ni ubuhanzi buzimije we arabikora byose. Afite na studio Shalom Epic Studio ari Nyamirambo ni nayo studio ngumbarizwamo. Ukora iyi art ugereranyije n'izibyura rutubwibuze ukora zose cyangwa hari yihariye ukora zose? Ndazikora ariko nibanda cyane kuri realism. Mushurashaka ko yakwibaza tu nagendeye kuri aya mafoto turi kubona ahangaha nk'iyi foto ifoto ishushanyishije iki? Kukura rewa nkabona imisatsi ye neza wabona ko bwanuka ukabona niwe ukabona nyine ni umuntu uri kukureba ukabona no mumboni ushushanyije iki kugira ngo iziri muri nwa cya mbere ni observation ari principles mbanza kugenderaho za art ku buryo ifoto iza ariyo neza urumva iyi ngiyi ni penso yonyine hari uburyo mbivanga isura y'umuntu ikaba yavamo. Ni ikaramu gusa ni crayon nikreye gusonye n'ukoresha? Wow, experience. Byagutwaye igihe kingana gute kugira ngo ushushanye ahandi ubone ukabona umuntu n'akarongo cyane nk'imisatsi? Imisatsi ngiye ni ikintu kintungura kugeza aho ubona ukabona ko umusatsi umeze kuriya ahandi uvuga ati iyi portrait n'umuntu yampa amafaranga akanyishyura. Byari ryari ukora portrait ya mbere ukavuga ati uyu ni umuntu wanyawe? Portrait ya mbere niyi ngiyi nakoze nkumve nanjye yanyimisha hashize nk'ibyumweru nka bibiri. Nuko navuga ko muri uyu mwaka nibwo ndi gukora ibintu byiza cyane. Nyuma yaho nahuriye na Shalom tumaranye amezi atanu. Hanyuma igishushanyo ndi kubona inyuma cya kimparage nacyo ni cyawe? Ya, ni zebra bifite meaning yabyo. Bisobanuye iki? Urugati zebra ifite ubusobanuro ni uwe ubusobanuro ndabona ari imbyeyi niyayo. Zebra ni igitekerezo nagize abona iyi ni zebra ni umubyeyi uyu ni umwana. Iyo meaning yabyo urumva nyine impamvu nashyizeho black ahangaha burije urabona iyo bwije nyine umwana biba bisaba ko agomba kuza akegera umubyeyi we akamupfumbata urabona nyine hano niwo mu gituza cyane. Iyo meaning harimo nk'uko abana bashobora kuba ababyeyi babo. Reka tukayigira kingana gute kwikora? Arwaye iminsi itatu. Tunagaruka ku kintu kinini waba ufite. Ikintu ufite cyagutwaye igihe kinini cyane ni igiki? Cyagutwaye igihe kingana gute? Washushanyije iki iki gihe? Ni portrait y'umwana nakoze ayikoze icyumweru cyose. Ugomba kwishyira akayabo kangana gute? Biragoye ntabwo mba mbyibuka. Ntabwo mbyibuka ni kenshi cyane. Rero tukomeje gutembera hano hari n'andi mafoto nagiye mbona. Iyi niyo yanyumije cyane ure ukabona n'igisuko uko gisutse n'uko kimeze. Iriya foto nko gukora imisatsi kuriya wabikoresheje iki? Hari ni peni nacyo nashyizemo ikaramu y'umukara na penso. Ikaramu y'umukara ni na crayon. Kwa ngiye ikintu nkora ni ukwitegereza cyane ibyo bintu bimfasha gukora portrait ikaza ariyo neza. Ariko hariya byibuze ikintu kikugora cyane ntekereza ko ashobora kuba ari nk'imisatsi kugeza nko cyangwa nka birabitse iki niki kikugora cyane kuri portrait? Ubu ngubu kuri level ngezeho ntabwo bingora ni igihe gito nk'umunsi umwe iminsi ibiri nayirangije. Nibyo kwishimira. Rero mu gihe twarimo turaganira ko tumaze kureba amafoto wanambwira se niki ni izihe ntego ufite kugeraho kuri art cyangwa niki wifuza? Ati ubu ngubu ndifuza kuyigira umwuga wanjye ndetse nkaba nakigisha n'abandi bana bashaka kwiga art ku buryo ubumenyi mfite nanjye nabugira abandi musangiza. Nkaba nashinga studio mu gihe kiri imbere.
umuntu ashobora kwibaza muri iyi minsi urabizi imbuga nkoranyambaga ni kimwe mu bintu biriho biracuruza muri iyi minsi cyane kubera ko nshobora kuba ntazi ngo Obed akorera hehe nshobora kuba ntazi iyo studio umukoreramo ariko najya kuri Instagram najya kuri YouTube najya he nkaba nabasha kumenya ibikoresho waba ukoresha nayo imbuga nkoranyambaga isha Facebook Instagram WhatsApp kuri Instagram nukwandika Obed Artist shobora kumvugisha kuri Facebook ni Obed Artist hose. Hanyuma ugereranyije wenda abantu ubona ku mbuga nkoranyambaga n'abantu ubona mu buzima busanzwe ubona ari abahe bitabira kuba bagura kuko hari igihe usanga ugasanga ushyize ku mbuga nkoranyambaga bikaribwa n'isi yose bikaba byabasha kuba byabona abakiriya ugereranyije nawe ubona muri karitsiye cyangwa mu bashuti yambona ari impande zose kubera ko muri iki gihe atirakunzwe cyane ushobora nko gutunga umuntu ukamukorera surprise kuri birthday mu makwe mu birori bitandukanye ntabwo navuga ngo ni iki gice ni igice ni muri rusange ko mbona ufite amakriyo menshi nkabona imwe urayifashe nkabona iyindi urayiretse nkabona ufashe iyindi bitandukane ntabwo ari kriyo zimwe ntabwo zisa ntabwo zikora bimwe ntabwo ari kimwe bayita ubwoko bwayo ni amagraphite graphite ni pencil ziba zitandukaniye ku manimero ari bifite umuti mwinshi nk'iyo nkoresha hano mu musatsi ntabwo ari ikora mu jisho cyangwa se ishobora gushyiraho ubwanwa ntabwo biba ari kimwe ku manimero nimero yo hejuru niba ifite umuti ukomeye nimero yo hejuru ni nk'iyikora mu musatsi iyi ni umunani hakaba na kabiri kabiri ni nk'iyo ikora mu jisho kuvuga ngo yiba ibiyerurutse cyane ni uburyo zijimye uburyo igenda yijimamo niko zitandukanye mu manimero hasi yantunguye neza neza ni Yezu dusanzwe tuzi iyi nayikoze niga muri primary P6 cyane neza wagira ngo bakoze ibyo bindi bita kudekarika I appreciate nawe nyine sindi foto nk'umuza primaire bizo waba warakoze hepfo kera cyane nkaho ugiye kudushushanyiriza iki nk'ikintu gike ndabona ibintu bimeze nk'urukweto bana ndi kwitoza sketch kuba ngo sketch kwitoza kwitoza gushushanya ntabwo bisaba ibintu birenze ni ibintu bikwegereye sketch ni iki nk'umuntu utabizi sketch ubundi ni ugushushanya sketch ni igishushanyo ariko kidasize niyo iba ari sketch rero hano nafashe intebe shyiraho inkweto ibikapu ibintu byinshi kugira ngo ibintu ndi kwitegereza bashe kubikonekta n'ukuboko kwanjye bishushanye kugira ngo umuntu abashe gukora portrait aba yarahereye kuri ibi ngibi iyo ugenda ubasha kubimezira neza nibwo iyo ugeze kuri portrait y'umuntu birakorohera ari atisanzwe yo gushushanya ibintu bisanzwe ningi ya portrait ni iyi ikomera ibintu biri portrait ni ikomera cyane portrait ni ikomera ariko nanone abstract ibiri mu buhanga ishushanyo ziba ari intekerezo z'umuntu ari igihe umuntu aza nka portrait umuntu ashobora kuza akareba uyu ni umuntu amaso iki ari ibintu bigaragara ariko ibintu biri abstract bisaba ko ari njye ubisobanura araza akibaza ubwo ibi ni ibiki atabisobanukiwe niyo biri mu buhanga bwinshi cyane ko biba bisobanura kenshi ku muntu ku giti cye hari nk'ibikintu bivuze mu buzima bwe iyo ni yarya ariko ndabona nkabona imeze neza irasa neza ugereranyije n'izo wafashe n'izi twagiye tubona hejuru iyo ifashe ryari kuki washushanyije bitre ngiyi nayishushanyije umwaka ushize ako nari ntarabyiga neza hari impamvu nayishushanyije bitre nuko ari umuhanzi nemera ubu wambwira irihe tandukaniro riri kuri iyi foto no kuri iyi foto urebye nkawe hano wari umaze kubyiga barabikwigisha babishoboye babifitemo umwuga hano yari wowe ku giti cyawe ukishakisha urabona bitaniye hehe n'iki wiyongeyeho ubumenyi bitandukaniye cyane muri sketch sketch uburyo bishushanyijemo kwa kundi natangiye mbibabyira mu mizire z'ibintu size niho ahangaha iyi ntabwo ariyo neza atandukanye cyane usanga nawe ubwawe ubyitegereje usanga bitandukanye ntabwo bingana iki gihe nari nyishakisha ariko aho umaze kubimenya nyine nanjye nibwo ngenda mbona amakosa kera ntabonaga ubuse ko ubona amaportrait ahenda ushobora kuba watinyura nk'abantu byibuze tuvuge nk'iyi portrait ingana gutya iyi ni akanga atrua
a portrait a4 wabuze kurira nk'amafaranga burya abantu benshi batinya gukoresha art kuko bazi ko bihenze ariko avuga ati ningenda kujya kugura cadre nkaza nkashyimo nakanshanya birahagarara ngaya niba taribanga watubwira nk'ibiciro biba bihagaze gute art wimeze gutye ubutubwire yashanyije ari encore ni atari niyo haba harimo amakurere kuko biri noire bura biraguhendukira hari kuko nta makurere bwashizemo natubwire n'impamvu bihenda uburyo butandukanye bo gushushanya nago navuga ngo naya amafaranga nshaka kuko umuntu muca amafaranga bitewe n'ukwaje nk'uko nabantu batanganya mufuka nako ngiye kubaca amafaranga nago biba bingana ya impamvu bihenda ibikoresho dukoresha babihenze cyane urumva nyine no gushushanya biba bisaba gutekereza cyane no mwanya umuntu abishyiraho sha ibikoresho dukoresha nago biboneka hano mu Rwanda bisaba kubitumiza online umva biba bihenze cyane abasha kwibaza ko dufite inganda nyinshi zikora amarangi singiye kuzivuga hangaha nta ruganda mu Rwanda rukora irangi rushobora gukora irangi rushushanyisha unatubwira itandukaniro mu gihe tubona ari ibishushanyo bigurishwa mu muhanda bigura 5,300 ukakigura rwose ubona na kinini baba bakoresha aya marangi bo kukibihenduka ese urwo inzonganda zikora amarangi mu Rwanda murazisaba iki nk'abartist ya ubyitegereje ibyo bishushanyo nago biba ari bimwe ndetse na quality yabyo nago iba ari imwe igishushanyo no kumara n'imyaka 50 biri gutya kuri canvas kandi kuba ngo ushushanya bitwara umwanya munini cyane nyine ikintu kimaze igihe niko kigenda kizamura n'agaciro kacyo kuba ngo icyo nasaba ari ubuyobozi cyangwa se n'inganda nuko twegereza izo nganda biri hafi byatworohera cyane ndetse bikaba byanaduteza imbere n'igihugu cyacu abivuze ko rero mwari mufite amarangi mubona mu gihugu byoroshye ntago uzakongera guhenda kuko hari pentu ujya kubona ugasangana amadolari 500 ugasangana amadolari 1,000 no kuvuga ngo amarangi aramutse ari mu gihugu umuntu ajya yigurira n'ikadire 10,000-20,000 byakoro ya nabyo birimo ariko nanone n'ubuhanzi nk'uko umuntu aririmba ni igihangano rero igihangano gihabwa agaciro cyane ya n'icyo wanabwira abanyarwanda benshi ujya mu mazu menshi n'ushobora kubonamo art ariko ugasanga baguze amakadre arimo imijyi runaka i Londres umujyi wa Kigali foto udashushanyije n'icyo wabwira nk'abanyarwanda kugira ngo bakangurire kugira ngo banateze n'abartiste bacu imbere mu kubabahaha ibihangano by'abanyarwanda mu gushushanya biba ari ibintu biri creativity ibintu ikintu cyakozwe n'ikiganza ishushanyo akenshi bitandukanye n'ifoto akenshi usanga abantu banabyitabira umuntu akishushanyisha kandi wenda hari na studio hari na kamera wakifotoresha abari mu buhanga rero harimo creativity icyo nakangurira abanyarwanda nibakunda ibihangano byacu bizaba biri kuduteza imbere twese hamwe muri rusange ari urubyiruko ari abanyarwanda muri rusange ndetse tukaba twaserukira n'igihugu urakoze cyane ikindi nabwira ntago nabura kugenda ntakubwiye ngo utange inama ku rubyiruko urabona uracyari umwana mutoya afite imyaka 18 urakiga muri siniyafo mu mwaka wa 4 w'amashuri yisumbuye uracyafite urugendo runini rwo kugenda ariko kubera kwihangira imirimo no gutinyuka ntekereza ko atangiye gukora ku mafaranga rero n'icyo wababwira kuko abantu benshi bicaye barindiriye akazi badashobora guhanga akazi nihe inama wagira urubyiruko rugenzi rwawe cyane cyane abana bakiri batoya gusanga umwana ari kwishora mu biyobyabwenge abana bakobwa ari kwishora mu buraya kugira ngo batangire gukora ku mafaranga ariko amafaranga uri kuyakoraho ukiri mutoya uyihigira nihe inama wagira urubyiruko inama ya mbere n'abagira ni discipline kumvira inama z'ababyeyi kumvira inama z'abakuru ko niyo waba uzi gushushanya niyo waba ufite indi talent irenze ariko nta discipline icyo gihe bimfa busa cya mbere ni discipline tukubaha ababyeyi tukubaha amategeko bizadufasha kandi niba ufite nk'impano yo gushushanya wakegera undi mu professional akaba yakwigisha ni mu kubyina izindi mpano zitandukanye ukaba wakegera aba ufitiye ubushobozi buri hejuru akaba yakwigisha akaba yaguhugura nizo nama nabagira kandi bakirinda n'ibintu by'ibikari ntago ari byiza none tino kuzana n'ababyeyi hari ababyeyi bumva yuko niba umwana yiga atagomba kwivanga n'ikindi kintu mwana wanjye amenerva riramvuna genda wige nurangiza kwiga uzakora ibyo ushaka byose
ariko umva watabitangiye muri primaire ababyeyi baragushyigikira kugeza kuri munsi urakiga uratangira gukora ku mafaranga nihe nama wagira ababyeyi bo babigenza bate kugira ngo uriya mwana ajye muri izo mpano afite ariko ntiyibagirwe ko na rya shuri rihari naryo rigomba umwana agomba kwiga kuko kugera kumenya atutazi ururimi bizakuvuna nuki n'umupira se ntumenye ururimi amakipe hanze azakugura bizakugora cyane nihe nama wagira no kubabyeyi inama nagira ababyeyi buriya support ya mbere turuka mu babyeyi niba umubyeyi abonye umwana afite talent akabirebe gutyo gusa cyangwa bitererane yamugirira umumaro ishobora kumugirira umumaro mu gihe kizaza yamushakira ubumenyi akamusha ni byamugeza ku bintu byinshi cyane inama nagira ababyeyi ukwegera abana babo impano bafite bakaba babafasha kuzibyaza umusaruro murakoze cyane kubwo kuza kunsura hano mu rugo ni support ikomeye cyane nange hari impano nabateguriye Jesus surprise guys diva Eta mashina foto ya originali murebe originali na niyo yashushanyije neza ngiye wow urakoze cyane ndishimye birantunga iniyo paint yange ya mbere mu buzima bwanje mbashije kugira ndishimye cyane urakoze yagutwegeye kingana gute kugira ngo uyikore bona ni nini kanwaye n'iminsi nk'ibiri uriko nabonaga akanya narashushanyaga urakoze cyane Obed ndabyishimiye cyane ntago nabye expecting ntago nabitekerezaga ariko neza imisatsi urumuhanga cyane reka tubashimire nawe mwese rubyiruko nizere ko mubonye ko impano zirahari hari abantu bafite impano zibihishemo nyaboneka ni muzigaragaze n'ababyeyi mu babambere mu gufasha abana banyu kugira ngo mubateze imbere nawe nkubwire tukomeza waguke muri byose ubundi courage ibintu byo ndabona bikora neza usumbuye irero ni urugero rwiza rwa wo wicaye nibuze uko ushobora kurangiza n'ubona akazi ariko none utangira utegura ikindi kintu cyazagufasha ejo nejo bundi hazaza reka mbashimire njyewe ari Claire mbabazi ikiganiro ni Flash Kids nawe niba ufite impano twandikire kuri iyo nimero ubona ya Airtel ubundi tuza tugusure cyangwa se nawe tukaba twanagutumira muri studio kaza ukereka abandi bana impano ufite kugira ngo bibafashe nabo kwivana kuvanamo ko mu mufuka ndetse no kuba banatinyuka kugira ngo bereke bagenzi babo yuko burya n'abana nabo barashoboye